Ibihe byiza kuri wowe udahwema kudukurikirana umunsi ku wundi, ni iby'agaciro. Komeza uzajya udukurikirana, natwe ntabwo tuzahwema kuguhereza imari nziza cyane zajya ziba zigezweho umunsi ku wundi. Icyo usabwa ni kimwe gusa: kora subscribe kuri iyi channel kugira ngo buri mari yose izajya ijya kuri YouTube channel yacu yitwa Nzuri Market uzajye uyibona mu ba mbere gatanu kuri gatanu. Twebwe nyine twitwa Nzuri Business Group Limited, tukaba tuba tugufitiye inzu nziza cyane zigurishwa, inzu zikodeshwa, ibibanza ndetse n'indi mitungo yose itimukanwa. Mu gihe washaka kugura inzu, ikibanza cyangwa se undi mutungo ari wo wose utimukanwa, bizakorohere cyane gutekereza Nzuri Business Group Limited. Tukurangira ahantu heza cyane kandi ku mafaranga make cyane. Si ibyo gusa kandi, nawe mu gihe ushaka kugurisha imitungo itimukanwa birimo amazu, ibibanza, amashyamba ndetse n'ibindi ibyo ari byo byose ariko biri mu mitungo itimukanwa, wagana Nzuri Business Group Limited, tugushakira abakiriya bagura umutungo wawe mu gihe gito cyane. Tugira n'indi serivisi ya property management, aho tugufasha kumanaginga imitungo yawe, kandi ibyo byose tubikora nk'abanyamwuga mu buryo bwiza cyane. Kuri uyu munsi rero ufitiye inzu iherereye i Masaka hafi y'ibitaro by'Abashinwa. Ngiye kuyigutembereza, uri buze kubona ibyumba, uri buze kubona amatoilette, salon, salle à manger ndetse na cuisine. Uri buze kubona ahantu henshi muri iyi nzu. Ni inzu iherereye nyine i Masaka hafi y'ibitaro by'Abashinwa, ifite ibyumba bine, ikagira toilette ebyiri, ikagira salon ndetse na salle à manger, ikagira kandi na cuisine, ifite kandi na annexe nziza cyane. Byose byubakishije amatafari ahiye, yaba inzu, yaba annexe, ndetse nyine byose byubakishije amatafari ahiye. Iyi nzu kandi ifite parking ndetse na jardin bihagije. Igiciro cy'iyi nzu ni miliyoni 45, ariko zishobora no kuganirwaho, ziri négociable. Uramutse ushaka ibindi bisobanuro kuri iyi nzu, hamagara 0788486797 cyangwa ugahamagara 0782300123. Si ibyo gusa kandi, ushobora no gutangira kudukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, haba kuri Twitter, Instagram, Facebook ndetse na YouTube. Wanditse Nzuri Market uhita tubona, kandi aho hose nkubwiye haba hariho imitungo igiye itandukanye, ku buryo uramutse naho ugiyeho ukagira ushima watumenyesha, ubundi tukakurangira, tukagutuza ahantu heza kandi ku mafaranga make cyane. Ikaze cyane muri Nzuri Business Group Limited. Ushamutse ushaka kudusanga kuri biro, wadusanga hano ku Muhima, hafi ya feruje zo ku Muhima. Iyo uhageze uhita ubona inzu y'amatafari ahiye yanditseho Shema House. Aho ngaho niho dukorera, niho dufite biro. Uramutse ushaka kudusanga kuri biro, niho wadusanga. Nkurarikiye kugura ino nzu, iri ahantu heza i Masaka hafi y'ibitaro by'Abashinwa, kandi ni inzu nziza cyane kandi ntabwo ihenze. Ikaze cyane rero muri Nzuri Business Group Limited. Komeza kugira ibihe byiza cyane, ukomeza kandi no kugira umunsi mwiza.